ngeze ku gihembo cye yaje mu gatatu siko bimeze imana ihumugire ngaho turanga gatoya biyegereze iteraniro batwiyegereze turabakire n'aba banyeshuri n'abandi bana bato bari hano nabo batambuka gatoya Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amateraniro arahenze. Kubera ko tugiye gusengera abana bari mu bizamini mbinginga bashoboye dupfukame. Abashoboye dupfukame. Lede epetaski sa sana dodadi akotaski. Mini bidizi atosa la kotaski eswande desabodaski. Lito sala tose ebini bidizi atosa la kotaski esisa la dodadi akotaski. Amini bidizi atosa adidar tisi esisa la dodadi akotaski. Mana tugushimiye kubw'abana bageze muri vacances
uhaye urindira mu miryango. Turabizi ko imiryango imwe idakijijwe kandi kirarera uruzaro rw'ejo. Tukwinginge Mana y'ubuntu kugira ngo abo bana bose barahatandukanye bari mu miryango itandukanye ubagirire neza. Harimwo abahaye barenganira mu miryango kubera ko gusaba atabakunda, kubera ko gusaba arimo umuhamagaro. Nakwinginze Mana y'ubuntu ngo amavuta y'ubuntu n'amaraso yawe abatwikirire hariya bari. Nongere nkwinginge ngo bariya bose bari mu bizamini batangiye, uyu munsi ukaba ari umunsi wa kabiri bahaye bakora ibizamini, ubarinde ibitero by'abadayimoni, ubarinde ubucakura bw'abadayimoni, ubarinde urugomo rw'abadayimoni, ubarinde kwibagirwa, amaze ubahe gutsinda kuko ari wowe Mana y'ubuntu. Sabiye amakaramu yose, amakaramu bahaye bakoresha, harimo mwe amakaramu amwe y'amacakura mu izina ryawe Yesu, ariko ayabo aba ari wowe umugisha w'Imana, ayaba ari wowe uyoborwa n'umwuka w'Imana, ayaba ari wowe imbaraga z'umwuka wera, ayaba ari wowe ubushobozi buturutse kuri wewe. Yesu urakoze, urakoze kuko tuzishima tubabonye, urakoze ko tuzishima twumvise ko basinze bose. Buri mubyeyi wese uraho ufite umwana wakoze, mwami ndamusabiye kugira ngo nibarangiza bazakira amashimwe, nibarangiza bazamve gutabarwa, bazavuga amashimwe aturutse kuri wewe. Ni wewe ubikoze kandi turabyizeye. Mwami dusabiye ijambo ryawe tugiye kumva, Mwuka wera yobore, Mwuka wera mukoreshe, Mwuka wera muzeho, Mwuka wera mubwirize, natwe ubwacu tugiye kumva ijambo ryawe ribe rigwiriye kandi ribe riri muri twe, rihindure byinshi ku buzima bwacu. Yesu tubisabye ku izina ryawe Yesu, amen. Yavuga ngo se wageze ngo ndimbwa sha noneho ufashe nikonde kuri ubuzima bw'abapagani bugereranyijwe n'imbwa. Sinababwiye kuko ari ubuzima bwabuze, yabatangira kwihanurira kuko ari imbwa. Yamavuga ngo wasabagize ndimbwa ngo ngwino nkwereke kurya akazagira abatizera Imana bakijije. Yamavuga ngo wateranye inkota ngo nica umuntu n'agacuma, ariko njyewe ikintu nguteye naguteye mu izina ry'Imana ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli wasuzuguye, uyu munsi ndaguca igihanga ngo ngaburire ibisiga intumbi z'abafilisitiya zose kandi yamahindukirana n'abanyisiraheli. Iri teraniro naryo rimenye kuko Imana idakirisha inkota ngo kuko intambara ari iyayo izarwana. Gori Dawidi yatsinze intwari Goriyati, igihanga Goriyati, kuko ye yarashize Imana imbere. Imana yari muri Dawidi niyo yanesheje uriya Mufilisitiya mwene data. Bwana sifiwe, ngiyo migabane abakirisitu bagira. Turarangije, ese muri wewe kurumva waratoranijwe? Nimba ufite ikitagenda muri wowe bene data, reka kwihagararaho. Bwana sifiwe, reka kwihagararaho, ubwire wegereye Sara cyafite imbabazi kugira ngo ube umubare w'abana b'Imana. Haleluya. Kugira ngo ubashe kuba umuririmbyi mwiza, kugira ngo ube umusenzi mwiza. Bene data, isuzume nimba hari ikitagenda muri wowe, tera itanguje kwaka imbabazi, niho tuza dukirira tugasa kandi tugatera urugendo kugira ngo ubashe gukira ibyaha biri mu mutima, kugira ngo tuzabone igihugu cyo mu ijuru. Reka dusenge Imana ubashe gutekereza agira ngo Mana ndaguhimbaje Mana Israheli we, ufite imbabazi zose Mana, reka ijambo ryawe Mana waduhaye kuri uyu munsi wa none rigendagende mu bwoko bwawe ribashe gushyigu Mana, gukiza imitima ibabaye, imitima icitse intege, imitima Mwami Yesu yinamiriye, ugire ikintu ukora hagati Mwami Yesu, ukore operasiyo Mana kugira ngo ubwiza bwawe ubashe kugendagenda mu bwoko bwawe, abantu bongere kandi batere intambwe atari ugupfa kumva ijambo ryawe, ahubwo Mana Mwuka wera uze ubashe kugera mu mutima w'umuntu agafata imyanzuro ari ukora hagati muri aya materaniro, kugira ngo abantu bafate umwanzuro kandi bashyire ijambo ry'Imana mu bikorwa, kugira ngo bazabone ubwami bw'Imana. Urakoze mu izina rya Yesu, amen. Asante sana.
Bwana sifiwe. Haleluya. Noneho umuntu warushe ntakageza inyuma. Warushe aramanuka. Siko bijya bigenda. Kuko turi benshi hano. Warushe nyina rica. Iminota 3 twiyegereza abantu. Hanyuma twakire n'ijambo. Turumva ijambo kubuhagije. Tabintu zo kuvuga ngo dusirimbe iminota 40 utwakire ijambo iminota 10 ntibibaho. No. Turi kumwe na capacity hano atange haleluya. Hanyuma. Bwana sifiwe. Duhezi mani chubahiro. Hallelujah! Hallelujah! Hey! Tangana duhezi mani chubahiro. Hallelujah! Hallelujah! Hey! Barikiwe sana. Ngahe na dusubirizemo. Duto cyane umwana yaratsinze ku ishuri ise yaramubaje none tuzaguhemba iki gihembo ngo azamuhembe kuza mu gatatu aho kantu kara kankozeho niyo mpamvu none wowe wakajemo ntabaguhembye wowe uzi kwazamo gusuka ushaka Bwana sifiwe abandi basabye hari ahantu bita ngo ni hari ahantu bandi umwe yahita avuga ngo munjanero bavu nje kumazi kandi nabyo si bibi ariko nyine umwana yavuze ati ikintu
ikintu wampemba nkanezerwa akora ibizamini yasaze ndashaka kuja mu gatatu haleluya haleluya bona sifi amen arari night muzikuri ari night twara turari night ugashira amaguru mu mazi ushaka kugira ngo utsinde gusa umwana arari night ndashaka kuja mu gatatu mana mfasha ntsinde ariko mwumva ikintu abantu urwego rwacu rutandukanye ariko mana aravuga ngo ndashaka kwiga njaze mu materaniro iyo mpamvu icyo ufite ntukagikerense none rero ariko nanone wibaza umwana mutoya ntimwamubonye hano wibaza umwana wibaza ntiyatekereje ibindi ntabizi mwese muza abantu ukuntu iyo umusabye ikintu iyo umubwiye ngo nkugurire iki nguhembe iki icyo asaba ariko iyo aravuga ngo ndashaka kuja mu gatatu none rero mureke tuzamure icyubahiro kuko Imana yaduhaye amateraniro siko bimeze wikirize ku rugero byumvaho kuko simvuga ngo wikirize cyane wikirize ku rugero wumva amateraniro haleluya haleluya tuzamure kandi haleluya haleluya bwana sifi amen abantu benshi mukunda kujya hanze impamvu sige ntanga reference yo kujya hanze nuko maze guhabwa ubuhamya n'abantu bajya hanze sinabahaye urugero rw'abantu bajya bakora president worship bagashyiramo cd worship team yabo ikagendera kuri worship bagashyiramo indirimbo za larume ari cd worship team igaha sinababwira urugero rw'umuntu wakoresha igiterane agakora shift ye igahura n'umunsi w'ugusoza igiterane ari umushumba w'itorero shift ye birahura amateraniro wala sifiwe amateraniro ibyiza byo mu rusengero biratunyura ibyiza byo mu rusengero biratunyura ntabwo nzi iminsi nsamara mpumeka nta nubwo nzi iminsi nsigaje ku isi ariko niba ari byinshi bizapfuza iminsi yaje izapfusa haleluya haleluya para sifi haleluya hano haje umuvuga butumwa aratubwira ngo imana itagize iducyurira wigende ngo iyo mutangira mwari kujya he biramugenza ngo imana itari ariko yera umuntu uzi umuntu agufashe ajya kubwira ngo wiyutangire biramugenza ngo imana ntiraducyurira n'umunsi rumwe ngo iyo mutangira mubwire yewe mubwire ngo imana itari agucyurira n'umunsi rumwe ngo Bwana sifi. Haleluya. Mubaze ngo Imana yari yagucyurira n'umunsi rumwe. Hari umuntu Imana yari yacyurira ngo uyitangira. Kuba mfite Yesu. N'ukuri mfite ubugingo nshya. Nta kintu na kimwe. Ntabura k'umwami wanjye Yesu. Tugiye gutera haleluya sirimwe hanyuma turirimbira imana bira mugenzi wawe ngo wirwaneho wirwaneho umwanya w'amaterano ni ukwirwanaho tuzamura ibiganza uko ushoboye ntabwo ari amaresitaso ntabwo ari resitaso siko bimeze haleluya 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 bwana sifiwe atukuzwe uriya mugabo agira akaruru nkunda kabemo imbaraga z'imana ngaho shanga ngwino hano agira akaruru ngaho tera agira akaruru si ari ukuntu buri muntu wese impano yiwe ngaho akaruru wahawe duhimbaza imana hanyuma tu haleluya amen haleluya tuzamure yesu icyubahiro twese haleluya reka tuvuze akaruru Bwana sifi. Asigaye zingaye ngo nzihe gisore na Joas yazisabye. Emabwe nuzitera. Yose. Arazi hawe se cyangwa nuko wazimusabi. Bwana sifi. Gawe giso. Hanyuma duhimbaza Imana. Yesu Imana cyubahiro. Tuzamuri Imana ubwiza. Kadutangira rero 3.
tuzamuri imana icyubahiro Je n'ouvre pas de vous, on y sera tigita. Avant tout, va guir ou goba. Bamura, homicha. Je n'ouvre pas de vous, on y sera yo, on y sera tigita. Avant tout, yemé. Amina, desamatri, bonuve, juvinduru, matia baba, matia baba, ye baba, ye baba, ye baba, aleluia, matia baba, matia, ye baba, ye baba, Amina. Amina ngonu nuvituru nuvituru vati baba vati ye baba ye hey kila bondi sala forme de pa Amina we vati baba ye baba ye baba ye baba ye baba bona ve Matura,
sifiwe ukuntu muri kundeba bwana sifiwe ndagira ngo tidupfe kubyina gusa utereremo icyifuzo cya uko kubita umugeri hasi bwana sifiwe babagabo ngo bari babembye ngo ibirenge byabo baravuze ngo nituguma hano gupfa no kugenda no kugira gute no gupfa imirindi ya barabateka tugende gusa imirindi yabo ngo yumvikana ko ari ngo ari nk'intwaro koresha imirindi yawe imana ari cyo yakora haleluya gira mugenzi wangu imirindi yawe hari cyo imana yayikoresha ntuyisuzugure ushoboye shiramo icyifuzo cyawe muri iyo mirindi yawe hahandi wari ugeze Wanyeretse Ineza Ineza Nibyo
wanyeretse we ineza Ineza, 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 ubuntu bwawe nibwo bwangiza uwondi we mana ubuntu bwawe nibwo bwanzuye mana we kanguye kure bungira umwana mu rugo none ubu ngenda nemye mana naco nari kwimarira nagufite naco nari kwishoboza nagufite nta ntambwe nimwe nari gutera nagufite If you fit up your set up, we are Moki Ganza Chowe. If you fit up, if you fit up your set up, we are Moki Ganza Chowe. If you fit up your set up, we are Moki Ganza Chowe. If you fit up your set up, we are Moki Ganza Chowe. If you fit up your set up, we are Moki Ganza Chowe. If you fit up your set up, Wanyeretse ineza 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 wanyeretse ineza ineza wanyeretse ineza wanyeretse ineza fata agatambaro kawe zamura agatambaro dusarebure ntambwe nimwe wari gutera udafite imana ibyo ufite byose byavuye mu kiganza cyayo zambura agatambaro kawe ineza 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 Zamura! Tu quer que eu se Tu se me manda com a cara de cineza! One! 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 Se muca! Se muca! Não é se muca, não é se muca! Wanasifiwe reka tubyine umukunga nitumara dutanga umwanya curanga pa Muzukuri mana ibabasi niyo yatanze Yesu ngapfe
Umzukuri mana yibabazi niyo yatanze Umzukuri we Umzukuri mana yibabazi niyo yatanze Yesu ngwape Umzukuri we Umzukuri mana yibabazi niyo yatanze Yesu ngwape Tamura Yesu we Zamura Yesu we Zamura Yesu Nami Zamura Yesu Niwe mwiza wa bantu Zamura Yesu we Zamura Yesu Yesu Zamura Yesu Niwe mwiza wa bantu Zamura Yesu we Zamura Yesu Nami Nami Niwe mwiza wa bantu Zamura Yesu we Zamura Yesu we Zamura Yesu Yesu we Yesu Niwe mwiza wa bantu Zamura Yesu we Zamura Yesu Ami wa
Icyubahiro tuzamura Imana icyubahiro bari ako barangaye tuzamura Imana icyubahiro zamura mikorofone hari haracara abantu barangaye haleluya tuzamura Imana icyubahiro haleluya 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 Hallelujah! Propre parité.